ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry My family, my first ministry. Turabakunda kandi tubitayeho, tubashimiye abaza muri counseling, tubashimiye abatugana bakeneye coaching, tushimiye abantu bakenera gukemura ibibazo byabo by'urugo badahise bavuga bati divorce jyewe ndigendeye bakavuga bati reka twiha amahirwe yo kubanza gukemura kino kibazo. So no gushaka ababafasha mu buryo butandukanye so jyewe nashimiraga abatugana n'abandi mushobora kugana abandi ni byiza ntago umuti ari ugutandukana umuti si ugupfa yaba barwayi bose twabarekaga ngo bapfe cyangwa ikibazo cyose cyabaga ari iki cyo kwica abantu ndabizireka nkubwire nta bitaro byari kubaho kandi ni ukuri malaria yakwica grippe yakwica n'utundi turwara tw'utuvirus turaho ariko kwa muganga turabizi ko tujya tuvuga abanyarwanda ngo barasanasana so hari igihe rero ibintu wicwa no kutabimenya wari ukeneye ku expressinga ngo uvuge uruhuke kubera ka kantu twebwe tugira urugo rwubakwa nibanga ukagenda ugapfa n'ibintu kandi n'ukuri mu by'ukuri urinda urwara kansere urinda urwara ngahungwa amaraso ntakigera ku bwonko kubera iki yenda tuba twanga kuvuga ngo tutime ninda utajya kubwira abaturanyi utajya kubwira abantu bakakota umuryango n'inshuti bikaba ibindi icyo cyo harimo challenge mu kuvuga uraruhuka ariko ubwiye umuntu bitari ngombwa hari giye bikugarukira noneho bibishye cyane icyo cyo turacyuba ako iyo wasanze aba professional ukamuganiriza akakumva akoresheje empathy akakumva biri professionnel kandi atari bujye kubibwira undi muntu atari bujye kubisesengura atari bugucire uhiteka atari bufate umupartenaire wawe nk'ikigoryi nk'umuntu usenye umuryango yango atari bumwange kuko malgré tout hari wowe ubabaye hari nundi utaba wavuze nawe ushobora kuba babaye mwese mushobora kuba mubabaye ariko kandi tubiganiriyeho dushobora gusesengura tugasanga mwari mukeneye umuntu batega amatwi nyuma y'ubwo buzima haraza kuza ubundi buzima swat twanakibonera n'umuti icyo kibazo ntikizongere kubaho ni byiza rero turabashimiye abantu batugana abajene baba bashaka gufata icyemezo bakavuga bati ko mbona ama flags red flags ari ukuntu ubona ibintu biri kugucanira imituku ariko ukananirwa gufata icyemezo ngo swat natanze inkwano cyangwa narakowe ukamenya ibintu ukakubitana n'ibintu ngo yango naramaze kumwemerera ngo umuntu niba mutarabamarie ukabutangiye kubona ama red flags nyine utangiye kubona ibintu bikwereka ku bintu bitazagenda ubukeneye umuntu ugufasha muri iyo myanzuro swat n'ubwoba wagize cyangwa se ibyo byose tubyigaho hano so ndabashimiye rero n'abafiance bajya baza bari muri izo etape zikomakomeye nk'izo twabashimiraga ubundi tugiye kuvuga ku kiganiro kiryoshye tugiye kuvuga ngo hari ibintu tutagapfuye kandi tujya dupfa icyo kintu kirakomeye cyane hari ibintu bibiri umugore n'umugabo bapfa kenshi tujya dupfa muri relationship kandi mu by'ukuri tutagakwiye kubipfa ahubwo twicwa no kutabimenya ikintu cya mbere tugomba kumenya nuko umugore n'umugabo baratandukanye ibyo duhora tubivuga inshuro nyinshi ko dutandukanye tutariga kuri background kuko background ubwo ni uburere umuntu aba yaragize bikomera aba yaragize ahantu batuye peut-être umugore nta jambo yagiraga noneho urashaka kuzana uburenganzira bwawe wenda yakuze yarakomerekejwe na nyina afite igikomere cy'abagore nawe yakubonye kubona muri icyo kintu cya nyina cyangwa cya bashiki be ushobora kuba umugore wawe hari ukuntu yakuze yanga abagabo
akanga abagabo wowe mugakundana nyine kubera igihe cyari kigeze cyangwa se ya amaranga mutima y'urukundo yari yaje mwagira mu rugo ukagira ngo cyakintu cyo kwanga abagabo cyavuyeho nawe agatangira kuresista yumva adashaka so niba warangaga abagabo ukanabivuga uti sinzashaka uyu munsi ukabubana n'umugabo ese rya jambo wararivuguruje ese bya bitekerezo warabivanyeho cyangwa warabishakanye ubijyana mu majyambere n'ubundi wanga abagabo kandi mubana n'umugabo so utwo n'utuntu twose tugenda tudusenyera urugo ibyo biri ku ruhande uyu munsi rero tujye kuvuga ku kuntu umugabo n'umugore batandukanye kutuntu tumwe na tumwe tutajye twihaho tutajye twitaho kandi mu byukuri rimwe na rimwe tugashwana turimo turazira ko tuteye bitandukanye ndavuga mu mitekerereze psychologiquement cyangwa se niyo yaba ari umugabo warezwe neza utagira igikomere mwakuranye ubizi neza ko ari mu muryango runaka kuba ari umugabo kaba umugore muratandukanye cyo rero rimwe na rimwe turagipfa ikintu kubirebana na independence cyangwa kubirebana no kwigenga kubirebana n'imibereho mu buzima busanzwe ibintu umuntu abakeneye aho hantu turahakenereye I mean turahatandukaniye harahandi hakabiri ndi buvuge dutandukaniye mu gukemura ibibazo donc ku managing stress cyangwa se gukemura ibibazo noneho reka tuvuge akambere ku buryo ki dushobora gukemura ibibazo umugore n'umugabo turatandukanye aho hantu no reka mbanzirize ku byo tuba dukeneye iyo tubaze kuba married nkubwire ngo kuba umuhungu bitandukanye no kuba umugabo kuba umukobwa bitandukanye no kuba umugore cyo kiganiro ndiho ndagitegura nzakikoraho neza mbabwire abagore beza aho umukobwa atandukanira n'umugore agatandukanira n'umubyeyi when you was a girl utandukanye psychologiquement mu mutwe mu marangamutima muri soul muri âme mu bugingo hahantu mu muntu nk'imbere umukobwa atandukanye n'umugore umugore ugatandukana no n'igihe wabaye umubyeyi wabyaye when you are a mother biratandukanye cyo kintu reka tuzakivugeho ubutaha ariko ubu hagati aha turiho turavuga ahantu umugore atandukaniriye n'umugabo abagore twinjira mu rugo ukabana n'umugabo tukarahira ngo tubaye umwe tukabyumvikana ngo nzaba umugore wawe nawe ati nzaba umugabo wawe sinzakubabaza nkurahirije ukuri ni wowe mugore wanjye ku isi uwo nawe uti ni wowe mugabo wanjye ku isi tugahamagara ababyeyi tugakora ku madrapo tugahuruza abantu inkwano zigatanga tukambara umweru tukimakiya tugakoresha amafoto ibintu bigacika ariko siko tuba twabyumvikanye biza gutandukana ryari tuba tugera mu rugo tugapfiki sometimes dupfa mu bintu dukeneye tugatekereza ngo ubwo twabaye umwe umugabo yasize ngira ngo ya drapo handi yamanitse cyangwa se kwa kundi yinjiye mu masezerano y'urugo ugatekereza ko yatakaje ubugabo bwe imitekerereze ya kigabo cyangwa nawe madame ugatekereza ko ubwo wambaye ikanzu y'umweru wambaye impeta bagukoye mu mategeko mufite 50-50 hari amategeko akurengera ugatekereza ko nawe utagitekereza nka kigore kwa ama emotion yawe aracyara amagore n'ubugore tubikure mu mpapuro tubishyire mu buzima busanzwe tubikure muri logique bya ndi dupfa tubishyira mu nyurabwenge sibyo aha icyambere umugabo iyo tugeze mu rugo abakeneye independence aba bagabo babihuriyeho wenda ntago ari itegeko nyamukuru nta nubwo rwose ndimo ndakubwira ngo ibi bintu bifate comme une vérité sine qua non nka oya wasanga umugabo wawe atabikunda ariko ndiho ndiganirira n'abantu bashobora guhura n'iki kintu akenshi muri psychology bakunze guhuza ibintu byinshi umugabo abakeneye independence abakeneye kwigenga malgré ko mwabaye umugore n'umugabo ntabwo umugabo muri emotion zabo bakunda
umuntu bakura muri independence bigusaba ubwenge bwinshi kugira ngo ubihuze n'ibyawe mu gihe urundi ruhande umukobwa ahinduye akaba umugore umugore we abakeneye connection abakeneye undi muntu abakeneye umugabo abakeneye togetherness abakeneye kuba ari kumwe n'umuntu ibi bintu kibaza bihura gute n'uko tuba tugiye gukora urugo tubaye umwe gute akomeza agashaka independence ye gute njyewe kandi ko mba mushaka kandi ko yaranyemereye ko tuzabana patati ababyeyi leta n'ibiki byose kuki atanyiha aha hantu you have to pay attention madame mugore mwiza hari abagore benshi kubera yuko bakuze badakunda kugorana bagakura ku murongo agakura azi neza ko ibintu bigenda uko yabitekereje cyangwa yabishatse iyo abonye togetherness yanze kuba ari kumwe n'umugabo byanze kandi agafata umwanzuro akavuga ati uyu muntu ndiwe ndamwihomaho ok je te laisse tranquille agahita gufata akakwihorera rimwe na rimwe mbabwira ahandi hantu ikibaya tujya dupfiramo abagore ntago turemarika ko abagabo bakunda independence kugeza igihe dukangukiye nka nyuma y'imyaka ibiri cyangwa itatu ubona umuntu mutari kumwe mbabwira ahantu bipfira akenshi tubana tukajya muri cya kindi umugabo yari gutereta n'abantu muri bo kamere yabo iyo afite ikintu ari kwirukankaho mubwiza ukuri umubiri umwuka n'ubugingo byose abigushyiraho yari muri season yo gutereta uvuga ngo aba yaje kuguhiga araguhiga kugeza igihe abonye umuhigo akawutahana mu rugo uko rero yakugejeje mu rugo atangira guhiga ubundi buzima rero atangira guhiga amafaranga agahiga ibindi agahiga ibindi icyo kintu aba yakivuyeho yagiye ku kindi mu mutwe we hanyuma wowe ugakenera ikintu cyitwa togetherness kwa kundi imana yaturemye ntabwo yigeze ituma umugabo atwita atwara umwana mu nda kubera iki iramuzi ukuntu umugabo aremye ntabwo yakwikorera umwana mu nda amezi icyenda ngira ngo nta n'uwa mu mutwitisha icyumweru kimwe ngo bikunde kubera iki nta togetherness baremanywe independence nyine imana yamuhaye intanga mukore intimasi nyine umuramye imana bimurangiza agushyiramo izo ntanga wowe kubera ko imana yakuremanye icyo kintu cya togetherness ubasha kubana n'umwana amezi icyenda niba hari periode iryohera umugore malgré ko hari bamwe bashira malgré ko hari bamwe bakubitanaho n'ibindi bintu bikomeye by'uburwayi ngaho sijuwe struggle ariko umubyeyi aba yishimye umumama aba yumva aryohewe ugatekereza ku mwana uri mu nda yawe ukamu protectinga ukarya wigengesereye ukaryama wigengesereye uba wumva hari ama hormone ya kibyeyi aba ari secreta ku buryo amezi icyenda rwose yego kwezi kwa nyuma kuravuna uba wumva wibaza uti noneho nzaruhuka ryari ariko still mwibuke yuko na nyuma yo kubyara ntago wa mwana umureka urakareba ka bebe ushaka kugahobera ubugomba kumwonsa hari connection ibiri hagati yawe n'umwana mbabwire rero ntabwo twibuka ko babagabo bashaka independence kuko iyo ugize imana kagera mu rugo ugahita utwita usa nkaho ya togetherness dukunda ihise iba busy ku mwana none ntubire marke ukajya ukaba busy ku mwana ugatwita ukaryoherwa ukabyara ukonsa none hakagera igihe umera nk'umuntu ukangutse ariko this man bite ko atahatinze kamera nk'umuntu ukangukiye ahantu ariko ko muhamagara ntiyitabe ariko uyu muntu ko ntamubona uyu muntu ko ntabona turi kumwe ya togetherness yawe yari busy mu bana rimwe na rimwe akaba igihe utwise ukongera ugahita ubyara indahekana ukibera busy aho ukibagirwa ko wa muntu akenera independence ya independence rero independence cyangwa kwigenga bibabamo mu maraso iyo utabifatiranye ngo uvuge uti nubwo natwise uyu mwana ni umwana wanjye ariko ntabwo ari umugabo wanjye ube maso ukurikirane wa muntu muri ya independence ye umuhekeya umwiteho kuko hari igihe kenshi abagabo psychologiquement
asa nk'ufuhiye umwana watwise asa nk'ugize ubwoba yuko wa muntu amvanyeho amaso ayashyize harundi muntu tugiye gukompeta harundi muntu uje muri konkurance y'uyu mugore wanje agiye kumuntu ntwara umutima n'ubwenge niki kandi kenshi twebwe turita dutwarwa muri yo togetherness y'umwana ukumvura ryohewe noneho we icya mbere akeneye independence icya kabiri akeneye care aba bantu biragoye kubajera akeneye kwigenga kandi akeneye na affection akeneye na care rimwe na rimwe udakoresheje ubwenge ngo umenye ikintu kitwa push and pull dukunda kuvuga uramutakaza ni ryari ndi bumurekure akajya muri independence ye niki nakoresha kugira ngo mukure muri ya independence agaruke atagiye burundu cyangwa atagiye ngo akubitane n'undi muntu uri bu profite kwa kundi udahari uri busy mu byo kubyara mu by'umwana agahita akubitana n'undi muntu hari hakurya so aho hantu nicyo kibaya kinini urugo rukundiza gupfiramo umuntu akeneye independence kandi nanone Bible yaravuze ngo si byiza ku mugabo aba wenyine kubera iki independence y'umugabo iyo yishinze iyo wishinjije iyo independence ku mugabo uri kunyumva hari igihe ikuviramo niba nabyita ubugegera cyangwa se kugendera ko ukagenda ukeneye ya independence yawe ngomba gutaha igihe nshakiye ngomba gukora ibyo nshaka ndi umugabo kababamo kabamukuntu noneho ntiwibuke ko hari abantu usize mu rugo ntiwibuke ko responsibility zahindutse wabaye umugabo ntiwibuke yuko muri yo independence yawe hashobora kukuviramo red flag cyangwa se ukagenda ugahura ugahura n'iki sinzi ukuntu mu kinyarwanda nibutsa ko kantu ukuntu bakavuga n'iki iba umuntu ahura n'iki giye wagiye ugahura n'ikintu kibi so aho hantu bagenzi turahapfira cyane ingo nyinshi zipfira aho hantu noneho ntumenye ukuntu byapfuye kandi bipfuye mu kuntu dutandukanye ngiye nkeneye independence umugabo akenera independence umugore akenera togetherness akenera kuba turi kumwe noneho ukishinga ibintu byo kubyara ibintu byo kuba together wabonye undi muntu wibereye mu bana inshuti zawe sometimes cyangwa iki uyu muntu ukagira ngo kwa kundi yahigaga muri fiancée yahigaga ashaka urukundo ashaka ngo mubane byarangiye nta muhigo yamaze kubona ka kantu ka independence n'utagakurikirana neza aragucika akagucika burundu so aho hantu rero ku muntu uri kutwumva don't ntugira ubwoba ngo yarancitse burundu oya kaka independence kabo hari gihe agenda gutyo akagaruka akaza kureba umuhigo we yihigiye so wowe ugashaka nko kumubuza ya independence rimwe na rimwe hari gihe tubyita ngo nta kinkunda nta nyubaha aragenda agatinda ndamuhamagara ntiyitabe ndamubaza icyo yabaye ntambwire rimwe na rimwe ukanamwicaza mama we nkaho komeza wari uri he wari kumwe nabande ugashaka nko kuvogera independence uri kureba ibiki kuri televiziyo ubureba ibiki kenshi ntago duhuza ibintu baba bareba intambara bareba imikino bareba ibintu bidahuye n'ibyacu rimwe na rimwe ukananirwa kwinjira muri we nawe akananirwa kwinjira muri wowe kuhuza independence na togetherness bikatugora aho hantu ntukahafatira imyanzuro ikomeye jya wibuka yuko nta kindi kintu turi gupfa ko duteye bitandukanye yego najye muri independence ariko nataha mvalorize ko yatashye singume mu matiku y'ahantu yari yagiye n'ukuntu ya ndetse ngewe ufite irungu kuko ari ukuntu ugira irungu rikakubyariramo kwiyenza ako kantu watinze wari uri hehe ikumbe wagize irungu uramukumbuye ariko nturi uvuge ngo ndagukumbuye na rimwe na rimwe ukabaza mu kinyabupfura cyangwa ukabaza britalma noneho nawe yaza abashaka ngo umwereke ko wari umukumbuye umwereke ko yarakenewe aho hantu malgré independence nawe wari umukeneye kuko nicyo kintu imana iduhurizaho iduhuriza mu kuba umwe ari independent undi akaba ari togetherness no duhure dukumburanye malheureusement twita ya togetherness twari dukenewe iyo umubonye utumusubiza mu matiku wari uri he wari kumwe nabande kuki utagitabye n'uno ugasanga uri muramuvogera nawe agahita yumva uyu muntu nubwo nari muhaye amahirwe niko babyita
ntibikagutinzeho kuko mu mutwe we niko aba yumva muhaye amahirwe yo kuza ngo tube turi together kuko bo muri kamera yabo siko bimeze none wowe aho guprofita togetherness ibaye uhise utangira kumusubiza mu matiku y'ahantu yarari nabo bari bari kumwe n'impamvu atakwitabaga n'ibiki none ugahita abona kuba muri kumwe bibaye stress kuba muri kumwe uri kumusubiza mu matiku kuba muri kumwe ntumwubaha kuba muri kumwe birabishye noneho ejo akazatinda avuga ati ah ubundi rekane ibere muri independence yanjye rimwe na rimwe nababandi baba bari kumwe bibira kabanga aba bagore aba yakubitanye nawe ushobora kubona utu message twiwe yandikiranye n'undi muntu cyangwa hari umuntu bari bari kumwe nkubwiza ukuri ngo uwo mugore aramutse amugize umugabo nawe agashaka ko bagumana together forever nawe byazaba nkuko byakubereye kuko ntago yabasha kuguma ahantu hamwe akenera independence uriya nawe ashatse kumufunga agashaka kumugira his property nibikunda keretse nibaza ubwenge bundi intelligence emotionnelle y'uburyo ki ashobora kumumanaginga gusa mu mutwe we kubera ko abazi yuko ari ibintu bya pastant ntabwo we yamufatira umwanya cyane nikimenyimenye amuvaho akagaruka mu rugo wa wundi kubera ko ataba afite ijambo ryo gukomplaininga ngo kuki wagiye yagiye kwa mugore nyine yagiye mu rugo rwe nta mahane nta mubwira ngo ye ngo wansize nta mutesha umutwe niyo mpamvu ageri wawe wowe wamutesha umutwe agakumbura hahandi bajya bamuha amahoro so abagabo muri kunyumva ntimutekereze yuko ibyo bintu ari byiza yuko ngo muzajya mukumbura aho babaha amahoro n'ubugegera ushatse wa training iyo independence yawe ukajya ubwira ubwoko bwawe malgré akazi malgré ibiki ngomba gutaha mu rugo kameme umugore wanjye akenera togetherness umugore wanjye akeneye ko tuba turi kumwereka nge ntaha ataratangira guteza amahane kubera ko amahane kenshi dutera nuko tuba tubashaka tuba tubakumbuye niyo mpamvu haza mutwo tuntu ntago rero ari ukugusuzugura na ari ukugutesha agaciro ahubwo nuko aba gukumbuye aha ako ni kamwe dutandukaniyeho mu gukemura ibibazo rero management ya stress kuri twebwe babiri umugabo n'umugore biratandukanye iyo umugabo afite stress cyangwa afite ikibazo runaka akenshi ntabwo abagabo muri kamere yabo bakunda gusharinga ikibazo niba yagize stress akagira akabazo akunda ngo muri kamere yabo adiringane nabyo wenyine nyine nk'umuntu w'umugabo kuvuga ngo ararushye kuvuga ngo ku kazi habaye ibi kuvuga ngo umugore yangize ibi buryo umugabo atinda kuvuga ni gakeya iyo asakuze keretse yatangiye kubona ko ibintu byakomeye hari amafuta ari kwikeka atangira kubisakuza cyane kugira ngo abazumva ko hari icyo yakoze bazamufashe kumwumva ariko ubundi abashaka ngo ikibazo gikemure wenyine abashaka guhangana n'ikibazo personally mwimbere muri we abanza arwane nacyo abanza akora imibare abanza avuga ati iki kintu nikimpombera bizagenda gute mu gihe aho dutandukaniye tunapfa n'ibintu byinshi abagore mu kujera stress mu kuhandolinga stress cyangwa ibibazo twahuye nabyo dukunda kubisharinga tuba dushaka umuntu tubibwira ubushaka support umuntu wundi ubushaka kubiganiraho kuko iyo uri kubiganiraho c'est comme si muri wowe haba hazamo amahoro uraruhuka icya kabiri uburi muratekereza ku gisubizo cya kibazo aho dutandukanira rero twica ibintu tukanatongana tukanica n'ibintu kandi turi gupfa ibintu bisa nkaho twakwita byoroshye nuko tuba tupfa ko turemwe bitandukanye nicyo kintu dupfa igihe umugabo adashaka kubivugaho wowe uhita utekereza ngo ntabwo yabonye ikibazo mu gihe umugore ari kubivugaho madame wowe remember uri gukira ariko wa mugabo ibyo bibazo byose uri kuvuga arimo arabifata akabishyira mu mutwe akabishyira muri we yarangiza akaza kubyuza abishakira igisubizo mu gihe wowe igihe wavugaga ibibazo wari uri gukira mu mutima mu gihe umugabo iyo uri kuvuga ibibazo we uba umwongera ibibazo so sinzi niba muri kukumva ko kandi rero iyo ufashe stress ikintu cyabaye
iri kuvuga eh umwana yarwaye nagiye kwa muganga umuganga yandangaraniye umwana arangije amutera urushinge ntago nzi niba yateye no mu mutsi cyangwa yateye hehe wowe uri urakira uri urivugira gusa wikiza mu mutima ariko umugabo ahita avuga ati ngo yateye umuganga yarangaranye umwana ku buryo abaye ari n'umuntu uri britale yagenda n'ibyo bitaro akabifunga n'uwo muganga akamwica bishoboka wandangaraniye umwana mu gihe umugore yari kuvuga apfa kwivugira akira mutima n'uwo muganga mukanya ashobora kukubwira ati ariko disi ntago yamurangaranye yarafite abantu benshi ariko mu gihe afite stress arahopagura ibigambo biraho byo kuvuga gusa kugira ngo aruhuke mwumve neza ahantu dutandukaniye iyo habaye stress iyo habaye ibibazo tuba dushaka kuvuga mu byibuka ibyo bintu abagore benshi duhurije kuri aka kantu ubushaka ngo tubivugeho niyo mpamvu aka kantu tukaziranyeho ukunda kumubwira ngo sheri utahe kare tuganire hari ibintu ushaka kutuganiraho wagize stress wagize ibibazo runaka urashaka ko muganira ku kibazo cy'umukozi ikibazo cyabereye iwanyu ikibazo cyabereye iwabo ikibazo cya nyina ikibazo cye wabonye muri telefone umugore abashaka kuvuga mu gihe umugabo niba yagize stress abashaka safe space abashaka guceceka abashaka ngo abishakire igisubizo mwimbere muri we aha rero noneho ikibazo kiba hari igihe ikibazo kiba ari we abagore aha hantu turahagwa cyane ukaba wabonye ibintu muri telefone ye ukaba wamufatiye mu mafuti ukaba hari ahantu hari ibintu wamuketse noneho ugashaka ngo ibaze ko atabashaka no gukemura ibibazo biri external ngo mubivugeho ntabyo abashaka ngo mucecheke kenshi arakubwira ati no icyo ntacyo bitwaye bireke tuzabihandlinga no icyo kintu wigira ikibazo kandi muri we arashaka kuza gufata umwanya muri we akabihandlingira muri we mimbe wowe ugashaka ngo mubivugane urumva ko twapfuye kuno dutandukanye noneho icya kabiri ikibazo yari iki madame wabonye message wamufatiye mu makosa runaka ufite information zose nurangiza umubwire ngo ndagushaka uze tuganire nukuri icyo bakora aragukwepa cyangwa niba wamufatiranye muri aho ikintu azagukorera azavuga nabi akubana intare akubwire nabi ubona atangiye kwidefanda abari warashaka ikintu gituma mutavuga kuri icyo kintu kubera ko nukivugaho wowe urashaka kuvuga ngo uruhuke wowe urashaka kuvuga ati ni gute ushobora kumvanga ushobora kujya kuri uriya wambonye iki ubona ntari nafite umumaro ubona ndi ibiki bya bindi abagore twebwe turabiziranyeho ubushaka gusohora ngo uvuge atari uko ugiye kugenda atari uko udesize gusenya ariko umugabo yakubonye gutyo atavuga ati umugore aragiye umugore birarangiye uyu mugore kubera ko we niba avuze ngo nge w'ibintu ndabirambiwe ye agomba kwishakira igisubizo gihamye kandi kirambye niyo mpamvu kenshi akubwira ati niba ushaka no gutandukana kora divorce birangire bije mu nzira kuko ntabwo aba yumva ukuntu uri bugume uvuga ku kintu kimwe kandi twebwe abagore kubera ko uba ushaka kuvuga ushobora no kukivugaho ejo ukagisubiramo ukarira uba ushaka ngo agusabe imbabazi kandi we nasaba imbabazi arabatakaje ubugabo bwe imwe na imwe arakubwira ati on laisse tomber mureke nta sica kongera kuvuga iyo zina mu maso yanjye sica kongera kuvuga iyo dosiye kubera iki iriho iramutravaya kandi uriho urabivuga none se ko wabibonye so what ni nkaho yakakubwira ati ko wamfashe ko wabibonye wacecetse sindi hano noneho bigapfira mu guhandolinga stress n'ibibazo tuba dufite mu buryo butandukanye so aba mama benshi baba client banje murabizi babashuti banje njye babwira ngo ngwino ubimbwire ubivuge kwa kundi tuba dushaka kuvuga nurangiza uruhuke ntuge kubimena kuri uriya muntu kuko abagiye gufata ukundi kabiri umugabo uri kunyumva ukabona umugore wawe yakubitanye n'icyo kintu yumuha umwanya avuge mu mwanya uvuge kiko nicyo abashaka niba gutuka niba gukubita niba rwana niba gira iki ntubigereranye nawe nturakaye nusurarakazwa n'iki subundi ko uba wakoze amakosa so bagabo bene data bagore beza turatandukanye mu miterere so hari igihe ushaka ko muvuga kandi wadashaka ko muvuga hari igihe abashaka ko mubiganiraho
Ntabwo rero ari ukwanga ko mubiganiraho ahubwo imiterere yabo nago bakunda kuganira ku kibazo kidafite igisubizo. Ugiye kumwereka amayimere fact uri uramushinja ukamubwira ati "Gewe wowe na kanaka ndabakeka. Angelique mukorana mufitanye utuntu. Icyagukorera kugira ngo yoroshye ibibazo arakubwira ati ntacyo. Nawe uti kirahari. Hanyuma madame ubushaka ngo akubwire ngo yego kirahari. Hanyuma urire usobanure umubaza ubusobanuro byatangiye ryari byatangiye gute ubu ko kubona utambangamiye ati oya ni wowe nkunda ntabwo uri ya mukunda ni wowe nkunda gute umwohereza udutima gute umugenza gutya gute bikaba bibuze epfo na ruguru so akenshi dupfa ibyo bintu bibiri dutekereza bitandukanye umwe akeneye independence undi akeneye togetherness abagabo rwose bo abakeneye independence so icya kabiri ni uburyo bwo guhandoringamo ibibazo biratandukanye abagore dukunda kubivugaho abagabo ntibaba bashaka kubivugaho biprocessingira muri we so umuti ni uwuhe tujye dushaka ahantu duhuriza kandi twubake urugo mu buryo buri smart niba umugore ushaka kuvuga ukabona umugabo adashaka kuvuga menya ngo impamvu adashaka kuvuga si uko yakunze wa wundi kundusha hari n'igihe asohoka akavuga ati reka mbe nsohotse gato wowe ugahita uvuga ati okay agiye kureba wa wundi hoya ni uko akeneye safe space ntabwo ashaka guhura n'ikibazo adafitiye igisubizo kandi ikindi arashaka kubihandoringa muri we kandi ikindi araza gufata imyanzuro yo guhinduka muri we wowe ushake ngo mwandikiranye abivuga inshuro cumi akubwira ati noneho ngiye guhinduka birebesha amaso yawe ubone ko ari guhinduka kandi ubihe value murakoze cyane nakagaruka ku isimbi rya Yesu ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 my family my first ministry